Wa mugabo we wanabaye. Nagutabara gute? Umva, reka ngweze kuri wa mugabo. Njye iki gihugu giye kanguze uku. Iki gihugu nuko nguko. Nuko ubona kingana. Kiniho amafaranga yanjye, kitaba amafaranga yanjye ndagikurya inyanga. Amafaranga ntabwo uzayabona amafaranga, reka nigende. Umuntu ndashaka amafaranga yanjye, urayaba cyangwa ntabwo uyaba? Nawe ufite mani, nawe ufite pe. Reka nkubwize ukuri wa mugabo rero, ibintu bijyanye n'amafaranga bagukubite bakwice. Ijambo rya nyuma rivuge, rivuge, rivuge. Vuga ijambo rya nyuma. Icamukwa. Vuga ijambo Reka rya nkubwire nyuma. twiruke mwana. Oya we, nagufashe ntabwo ncika. Uriya muhungu ni uwawe ugiye. Ni uwahe? Wande kwitahira njyewe. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Mbega inzara we! Yewe, chaka chaka chaka. Salama mwana, salama. Bimeze gute rero? Sha, bimeze nabi kuko naho ndi ubu ngubu. Oya, nabimere nabi, nkuzaniye inkuru wa muhungu. Iyo nkuru siteye. Nkuzaniye inkuru n'indukuru n'ibikuru byose bikurisha rero. Iyo nkuru nyine nanjye niyo ushaka kumenya. Nese uririrwa umbaza inkuru koko uko umeze nuko. Mbere yuko usakuza nk'idongo bakubise umurishyo. Ni wowe. Iyo nkuru Wowe banza wumve, urareba ukuntu umeze nini, usigaye wirirwa wicaye wagira ngo uri akaguru, urumva? Wabuze ibitekerezo, wirirwa wicaye. Nakuzaniye inkuru rero byo kwicara byo wamye kurira. wahereka runuka nawe uri igitarangwe sha, urinda unyita ingurube we iwanyu. Nakuriye imbwa ariko ntabwo ari byo byuzi kubera. Hanyuma ubwo niba ndi bwo uri icyumuse. Ndi umusega. Ariko ngura nega ndi umusega ariko nawe uri. Nawe mbwira nanjye. Noneho rero wakintu urumva nakuzaniye inkuru. Mbaza ngo inkuru iteye ite? Nanjye nicyo nashakaga kukubaza. Iyo nkuru rero noneho njye nagiye urumva si n'inkuru ubwo n'umupango. Urabona ubukene bumeze nabi muno minsi, ndabeshya? Aya ntabwo ubeshya, ntese urabeshya, ibyo ubona si ubibona se? Ubukene bumeze nabi urabibona nawe. Ndabibona. Ko njyewe uzi ko ngubu mfunze iminsi 3 nararya. Iminsi nararya ibyo kurya wapi? Iminsi 3 utararya? Nta byo kurya. Nibe nawe ahubwo wowe ndumva ahubwo wari ubijyanye muri iyo minsi 3 wari ufite n'ibyo urya, ngewe mfunze icyumweru. Inde? Munda reba ukuntu Ngaho mu minsi mike ko nari mbyibushye. Fasi iminsi 3 urumva wongereho ingahe 4. Wowe umaze 7 ahubwo ushobora nakomeye. Nakomeye. Kuba ubyibushye uzari njyewe nawe ngana n'aka kaguru n'aka gatete. Wa mbwa we. Mwana njyewe mwana. Eh. Urumva kuko inzara njyewe yingezeho irankubita neza neza nkumva nyababyeyi zimwe ziranyeganyega. Dore sha, dore ubu ngubu ejo bundi nagiye hariya muri wesi, sinzi ukuntu nikase nyababyeyi yahise itakara. Wowe warayitaye? Ah, we, nakubwiye ko amenyo aratakara. Njyewe agacimbu kayo unuzi ko agacimbu kayo kamwe karahubutse nagataye, nari ndi kugenda bagahubutse mu ipantaro no muri bogisi ngo myoro hasi. Nukuntu bitaba byoroshye mwana, uyu ngo uzatamara mwana bibaye Aho ikaze iyo nzara yingeze kure. Ahubwo abantu baranabeshye, iyi nzara nubwo bavuze ngo habaye inzara ngo ni rupfura sya, ahubwo ni rupfura amabyi. Nirapfura amabya kweli. Ni ukuri pe. Uwo hajya nakubwira umupangu ukuntu umeze. Umeze gute nawe ugeze umbwira? Reka nawe tumaze iminsi utaherukanye tuba dufite ubugamba bwinshi. Ubwo bugambo. Ariko nawe ntiworoshye. Noneho rero dore umupangu ukuntu umeze rero, cyakora gushaka amafaranga muri iki gihe ni ukwihangira umurimo. Umusaza yavuze ngo twihangire umurimo. Ubwo rero mu gihe uzicara ugatarika ibi byano ku gitutu kumva ko nta bintu byo gukora, inzara izakwica paka. Njyewe rero ntabwo naraye ndyamye, ubwo nari ndyamye yatekereje umupangu wa dawataye. Ubu tuvugana n'uwo ukuntu ibintu bimeze, wowe tugiye kugenda twihangire dushake uburyo tubona amafaranga, uzi uburyo tubibabone. Nanjye ibyo aribyo naheri kare mubaza nyine turabona. Ukuntu bimeze nawe wibituza kumva ujyama, ariko ukuntu ibintu bimeze turagera mu muhanda sasa niho ibintu bigiye kubera tukiyikoma, nzahita mvuga ati nzahita mvuga ati muniga ngo ubwo tuva mwana tugende amafaranga yanjye. Noneho wabize abantu b'ikigenda basigaye abantu bagira impuhwe bagira neza, wowe zino sirimo ibigoryi byinshi urumva kandi byayanyutse. Cyane. Kizakibona nakuniza cyo cyane wa muntu baramwishe mfite kikikwishyura tugenda twinywera inzoga twirira ibyana indaya. Mine, ako kantu ni kabi. Ibibazo byo nari nabuze kare kuva kare wowe rwose kumva. turavuga umuhanda uzi ucamo abantu benshi cyane cyane abantu baba bagiye gusenga cyangwa abantu niba bavuye, abantu bagira neza nibo bantu baba bafite amafaranga buriya. None se kugira ngo ujye ufata waretse nanjye nkajya ngufata? Oya, ujya nize umupangu, ujya nize umupangu utaka kumujya mwana, reka ntabwo ndi bukunige cyane kandi we nakwica cyane n'amafaranga ni wese. Cya mbere ni amafaranga, se wamara kunyica ayo mafaranga bari buguhe yanzu. Mwana indazira nanjye akiri indazi. Nabonye Sigaye ndara hasi nabonye mwana. iwawe ari ibiheri bisa. Ya matora narayire, sigaye ndara Tujye mu hasi. bugamba tugende. Turakora hariya hakurya. Hariya. Tujye muri ya rope niho bakunda guca abanyamasengesho benshi. Tujye aho tujyane mwana. Kandi tunigana tukabona ntabwo bari kuduhereza amafaranga tubataka. Tunabakubita ahubwo nabishinye hari mwana. No, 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 no. Ako se mwana, ubu bino bintu urabona turi kurya koko? Mwana nari nese mwana kunangira nzi ko ahantu haca abantu. Hakora umenye n'umwaka dufite niba udatera umwaka ugenda butera. Nta bintu biri gusa kweli. Unera umwakura kabiri kangahe se urugo rwacu si rugendwa? Ese niba rugendwa ko jyewe umushinga nawize nijoro ndi kuwiga. Nabonaga no muhanda uricamo abantu benshi. Nyine uwiga we wimaginaga yuko Abantu bari bubone kandi none wowe bahanyuraga ubireba. Nabonaga nyine ndi kwiga Uri umushinga. kuwiga umushinga wabonaga abantu bahanyura. Niba hari nuko bari he ko ntabwo ndi Ese ubundi kubona. bahise bajya he? Dore umuntu mwana, dore umuntu ahubwo. Dore ngishyiriye. Ay cyane Reka agasere. tugikubure. Ahubwo none twagiye. Reka mbwize ukuri cyane nyine ndashaka amafaranga yanjye. Mwana nta deni ngufite. Nyine amafaranga yanjye kwa. Ariko ubwo se 10,000 nibwo wandenganyije? Amafaranga yanjye kwa. Amafaranga yanjye. Nawe basi shyiramo inkoni zambara, inkoni zambara. Nyine ariko agenda amabanga. nta bintu byinshi mwana. Ariko wambabariye ko none se waretse nkazayagwa ba. Buyama. Wa mugabo wanabaye koko. Ndagutabara gute? Umva reka ngweze kuri wa mugabo. Njye iki gihugu giye kanguze uko. Iki gihugu nuko nguko. Nuko urakingana. Siniho amafaranga yanjye kitama amafaranga yanjye ndagikurya inyanga. Amafaranga ntabwo uzayabona. Amafaranga nigende. Hako mwana cya kintu nini kigome. Hako nawe urabibonye mwana. Kibura n'2000 basi. Kibura n'2000 mu mafaranga yose twavugaga nta n'icuma duhaye. Reba uburyo nari nakunize. Nta nubwo cyitaye uburyo nakunize. Nta nubwo yitaye ku maraso ubwo nari ahagaze. Ariko sha mwana njyewe umushinga wawe twize njye ndabona ndi mwana. Uyu mushinga basi uko cyaka. Uyu mushinga ndi kuwiga nabona cyane wombwe nkumva harimo n'abantu. Ndetse nabyumva none se ko bari kwiga. Bari barimo bahita nyine. Bari kwitira kwabura nawe. Barahita bake. Nawe n'abandi baraza gusa mwana cyaka nyine. Ukubiri kose je utera umwaka urasa umuntu umuntu aje mwana. Umva nje nashaka amafaranga. Wambabariye koko wambabariye. Nje nashaka amafaranga yanjye. Muri mubi. Umva ndashaka amafaranga yanjye. Wambabariye. Wanangiye amafaranga ko muri 10,000. Kutangira amafaranga. Umva bro, nje ngiye kugikubita nawe ndakura amahanga yanjye nawe. Ndashaka amafaranga yanjye. Urayaba cyane naguyaba. Nawe ufite mani, nawe ufite pe. Reka nkubwize ukuri wa mugabo rero. Ibintu bijyanye n'amafaranga bagukubite bakwice. Bakutamwice. Umva ndakimenagura rero. Ikintu nk'iki gikubite rwose. Ndacisha rero karaba. None igihumbi nanjye basi. Gutangira igihumbi ndi nyoko. Ndi nyoko. Umva bro ndakimenagura ndakimenagura. Amafaranga ntabwo amafaranga yegenda. Umva n'ubundi wayangurizaga wana nabikubwiye. Njyewe birangiye njyewe wa muntu wayamutanye nakica. Reka kuzabaza je sinamutanye amafaranga. Oya nanjye yatanyica. Reka basi nangira bitanu. Umva bitanu. Ndi nyoko ye nakubyaye. Nimenene vaye ngutangira. Numva ko uno mugabo yanze kugutangira. Umva nkubwiye. Umwice rwose kandi ndanigendeye. Umva umwice. Ndanagendeye. Ibintu birimo inyatsi wakimwe. Ibi nako biri ngoye sinyo kwita. Nese uramutama. Turabona amafaranga gusa. Uramutipe nabonaga ameze nk'umukire. Yatanga. Ako je nabonaga ajyaga no gusenga. Ako nakunibaza umuntu nkuriye kunatwima amafaranga kweri. None ahubwo nawe yananabaye. Ahubwo aravuze ngo bakwice kweri. Ngo toyi kibe umwana mvunyiki. Nuzowe ntago wanyishe. Nese cyo uzamwica. Ako mwana kanguza kuri cyaka. None sunguwe. Kuri cyaka. Unuki je babaye abagome nawe wari ko babaye abagome. Mwana nabagome. Ibaza kugira ngo uniga kuri. Andeba. Kitwina n'ijana, kitwina n'ijana sha. Wano ura muntu ngo gusabeza kimya kumara. Sha ntacyo pe. Ako mwana cyaka ibi ntago biri bworoge ko ni kwibana kwe. Reka ye. Kumva ngo kwitaka. Nyina jaka amafaranga yanjye ukabinakeza uri kumva. Nyina jaka amafaranga yanjye wose mu bintu utekereza ariko amafaranga yanjye. Uramenye ako kantu ni kabi. Wambabariye ko umuntu amafaranga yanjye. Basi nzakwishyura imyaka 5. 10,000 ni byinshi bro ndakumenagura jewe. Umuntu aba yavunitse, umuntu aba yavunitse. Wagire ku bugome nk'ubu. Ubugome bw'iki? Njyewe nkorera ibicumi byanjye byaramvunye iminsi yose nabikora ca. Urayamuye uri kumva? Iki ngiki nacyo wagira ngo ntabwo kibona ko banize wanyijije. Cyo kugukiza bro wamukije namwica. Turashize none. None se ko kunze kudufata gutyo. Murimo murapfa iki? Mukaita hasi, uyu mukaita hasi. Hanyuma amafaranga yanjye kugenda. Ndaga ndimo amafaranga, niba ndimo amafaranga. Murwana, mwe muri abateka mitwe. Ahubwo babanje. Mwe turabateka. Umva babwire mwa bana. Ngiye kubakubita. Buryo undi munsi. Nese kandi nabwiye. Umva bicamuka. Nese bicamuka. Vuga ijambo rya nyuma. Vuga ijambo rya nyuma. Ijambo rya nyuma rivuge. Vuga ijambo rya nyuma. Bicamuka. Vuga ijambo rya nyuma. Oya we nagufashe ntabwo ncika. Uriya muhungu ni uwawe ugiye. Ni uwahe? Nkorera sabu, like, share na comment maze undemere.